Ni DJ Set rero kuri Goodrich TV mu kiganiro ndabyemeye twasuye famiye imwe yagize isabukuru y'imyaka tutaramenya murakaza neza muri studio za Goodrich TV nitwa DJ Set nge nitwa Kayonga Jean Marie Mwaba mwujuje imyaka ingahe? Uno munsi dufite isabukuru y'imyaka 20 dushakanye. Urumva ni ibintu byiza cyane rero mwujuje isabukuru y'imyaka 20 n'agashya gakomeye kuko hari ngo nyinshi zimwe na zimwe zitabasha kuzuza iyo myaka. Ese ni irihe banga mwakoresheje kugira ngo mubashe kuba mugeze hano? Ntabwo muratubwira wende itariki mwakoreye ubukwe? Sibyo nimba mubyibuka? Itariki y'ubukwe hari kuri 29 z'ukwezi kwa 10. Yes. Muri 1995 niho twakoze ubukwe. Uno munsi ikaba ari yubire imyaka 20. Yego. Nta rindi banga rikomeye twagize, habayeho koroherana, kubahana no gusenga. Imana ikadufasha muri ibyo byose mu buzima bukomeye. Ubu dufite abana kandi ko kuno munsi twashimye Imana twatangira ku gitambo cya misa. Yego. None aya masaha dutegeje abavandimwe n'inshuti kugira ngo dusangire. None abana babari bangahe? Abahungu, abakobwa? Dufite abana bane, harimo Imana yahamagaye umukobwa n'umwe n'abahungu babiri. Ah, okay. Murakoze cyane. Ese ni kuri byabanga mwakoresheje twumvise ko ari ugusenga no koroherana. Hari ngo nyinshi zibasha gutandukana zitaruzuza n'umwaka. Mbese ni ihe nama mwagira izindi ngo hirya no hino zitabasha kugera ku iyo ntego nk'iyi mwagezeho? Inama nkuru mbanza guha ingoshya no gukundana, bakabanza gusobanukirwa urukundo icyo ari cyo, kandi mu rukundo uraza gusangamo gusenga, uraza gusangamo kubahana, uraza gusangamo gusangira byose. Byaba ibyiza mukabisangira, byaba ibi mukabisangira. Numva iyo myaka abana yirenze. Aha. Bigaragara rero na mama yatubwira, ndabona yishimye cyane anezerewe atangiye kumwenyura. Byumvikana ko iyi sabukuru nawe yamushimishije cyane. Mama nawe wagira ikintu ubwira abakunzi ba Goodrich TV mu kiganiro ndabyemeye? Murakoze. Icya mbere na mbere kugira ngo umuntu yubake urugo ruhamye, yes, ntabwo ari urwiyubakira. Yes. Ni ukubakirwa na Kristo. Kandi ikintu cya mbere umuntu agomba kugenderaho cyangombwa ni uko utagomba kugendera ku bintu, ku miryango, ugomba kugendera ku rukundo. Urukundo utari rwa rundi abisi batanga, kuko abisi bagira bakundana urukundo rw'urumamo. Yes. Abantu benshi agukunda kubera ko afite icyo aguca, abantu benshi agukunda yenda ari kubera ko aguca ubukire, kubera ko aguca ikindi kintu runaka. Ariko iyo ushaka kubaka urugo ruhamye, ugomba kubakira kuri Kristo. Kandi mbere yo gushaka umuntu, kuva umuntu akiri umwana yakagombye kujya asaba Imana akayiha ibyifuzo byayo. Kandi nta kintu Imana ijya isaba ngo ikikwimegere tuyisabye kibi.